Uri kubona iyi nzu mbamo? Ibi ngibi ntabwo bihagije. Ngiye kuva muri ino nzu, noneho njye kuba mu nzu ifite piscine n'akajimu mu gikari n'akajaride keza cyane. Noneho hariya amacupa maremare mujya mwumva ngo areshya nka DJ Pius Small money. So guys, namubwiye copy trading tugiye gukorera noneho umufungo wa danger, tugiye gukorera amafaranga menshi cyane, menshi cyane. Ikibazo ahubwo nshaka kubabaza: are you ready? Are you ready for the money to come your way with Awesome? Just connect your account with mine. Nababwiye ko muri bio yanjye harimo link iri bubajyane. Cameraman, zamura, zamura ariko hejuru, ubundi tubahereze ango. We're about to make good money in copy trading, man. You understand? Uri kubona iyi nzu mbamo? Njye nari umukene, man, nari umukene, urumva, wa danger, ndatabona n'igihumbi noneho cyo kuvuga ngo ngurire bebe wanjye amayinite. Uri kumva iki kintu ukuntu cyari kigoye? Noneho nkigira nabaga ndi muri bisi, man, muri bisi. Abajama banjye barabizi, ba Fidele na ba Epa. Muri bisi, nyine twabuze ikintu dukora, tukajya gutega akabisi katujyana mu mujyi, tukongera tukagaruka, kugira nyine amasaha agenda byibuze. Uri kumva icyo kintu? Icyo gihe nta kintu nagiraga, nabaga mu rugo iwacu, ndara hasi, man. Buze ubwo mberetse igitanda cyanjye. Small money, small cash money ga. So guys, niba njyewe izi ntebe abantu benshi bafite ingo ntabwo babasha kuzigura, kandi batunze abana bangahe n'umuryango. N'iwacu mu rugo, muri famille, njye muntu ufite zino ntebe, man. Noneho urebe kwiyemera, si ukuntu buriya nkunda kwiyemera. Zijya kugura zino ntebe, zamura phone, zijya kugura zino ntebe, ukuntu byagenze, man. Uri kumva? Kambatere story. Njya kugura izi ntebe, njye sinari nzi intebe nyine nshaka kugura. Uri kumva rero mukiza? Njye nashaka kugura intebe z'umweru nyine, nkakora agasango k'akayu. Noneho ngiye kugura zino ntebe rero, ukuntu byagenze, umukire yaraje, naragenda ava rero mubwira, nari ndi kumwe na Prince, numva ndamubwira ati: "Wowe ureke tugende turebe abantu b'abakire barimo bari buze kugura intebe hano, intebe nibazikunde, izo bari bukunde nizo tuba twishyura." Uzi ibintu byabaye? Haje ibigabo bibiri by'ibikire. Ewa, kabisa ubona byanaparitse hariya, by'inda nini.